agahinda mfite ku mutima wanjye ibyo mwakoze byose nibyo muteganya kuzakora imana yonyine niyibizi I'm telling you so urupfu buri wese ararugendana nta muntu n'umwe ufite kontra y'urupfu urupfu buri wese ararugendana aho wanyura wose ushobora gupfa nakurasa nawe ngiye gukandasa urupfu buri wese ararugendana thank you none se aka ko duherukanye uvuga ngo uri umusirikare ngo abambone ijisho barimenye byagenze bite bagukubitiye cyangwa se baguye hasi se nuko nandi kurwana aho kurwanira he inyamaswa y'inkazi yibwirwa n'imisare nuko narwaye urwaniye ahagana hese kugira ngo bakugire gutyo mfite inkovu zitandukanye kubera ko narwaye fight is to fight ngomba kurwana thank you very much none se aka hari ikibazo abakunzi bari bamaze iminsi bafite ati aka mwana wacu mushiki wacu hasi yagiye kumusiga se azamusiga mu ki none turabona batangiye gukubita agihari urumva igihe azaramuka agusize byo bizaba bimeze bite gukubitwa ni ibintu bibaho anytime na usi sometime ariko nawe ushobora gukubitwa nangwa se n'undi uwo ari we wese so mavirari n'umugabo wa resitete ntabwo ari mu ijuru so anytime ushobora no kubitanga muri leta zunze ubumwe za amerika so united states of america ntabwo ari ibintu birenze cyane ariko nabyishimiye cyane kubona mutoni hasi yagiye muri amerika biranshimishije cyane thank you very much so kuwa gatanu dufite ubukwe rero ariko buzabera kuri interineti kuri interineti ubwo bukwe buzaba ari ubwande kubera sheri wa mabuja kuva muri leta zunze ubumwe za amerika kuvuga ngo ubukwe buzabera kuri interineti ese yaka